iyi si dutuye uyifitiye icyizere kinshi cyane. Wayikuriyemo, uyibyariramo abana, uyirundanyamo ubutunzi. Iyi si iduha ibyo twifuza ariko ikaduha n'ibyo tutifuza kubona. Iduha ibyo twateganyije ikaduha n'ibyo twatekerezaga ko bitatugeraho. Abo udakundi baha amahirwe wifuje kuva kera. Uwakoreshwaga abo umukoresha, uwakoreshaga abo umukozi, uwabuze urubyaro abyara impanga, uwajugunywe akura bamujugunye mu kaga, uwanzwe agatabwa n'uwo yakundaga kubera amikoro make cyangwa se izindi mpamvu z'akarengane, apfukamirwa akingingwa n'uwamutaye. Ninde wavuze ko ufite umubiri n'imibereho itandukanye n'iy'abandi? Sinshaka umukazana nk'ayo w'umutima. Ninde wavuze ko icyica cyangwa se kigahindura imibereho y'abandi uwo kitakugeraho? Ubuzima ni urugendo rw'intambwe ku yindi rwerekeza ku gupfa. Guhora ni ubugwari. Inabi ntiyiganwa. Isi dutuye ni filimi ikubiyemo isomo ry'ubuzima bwa buri munsi. Yikurikire kuri Impanga TV. Gira vuba uhere hano hose. Uranyumva? Gira vuba kandi umenye ko ujya no koza n'ibyo mu gikoni. Do, ehe hano. Kandi gira vuba ujya no koza n'ibyo mu gikoni. Masoma. Liza, Bitina. Ugomba kujya ku shuri. Ntabwo ugomba gukererwa. Nta mpamvu yo gukomeza dukererwa. Wowe genda. Urumva ndimo ndaha ikaze Liza. Ariko mama, ibintu by'ikaze uri kuvuga ni ibyo. Ariko undi ntabwo nibaza impamvu Liza uri kumaka twangana gutyo dufite umukozi. Umukozi? Umukozi se w'iki? Umukozi yatashye umunsi uyu mukobwa akandagira hano. Uranyumva? Igihe yemeje kubana natwe agomba kujya agakora. Ca kugenda. Mama kamubwire n'ubundi Liza ni umuvandimwe wanjye. O kugira ngo njye ku ishuri asigaye. Nta kamaro rwose. Liza katubwire. Kuki? Reka nkubwire. Ntabwo ari umuvandimwe wawe. Umva. Uyu ni umwana wa Mukaso. Uranyumva? Ntacyo apfana nawe. Mwana yamenye. Oya, nta kibazo Tina. Ndabikora ntabwo bigoye. Mama, ibintu ukora ntabwo mbikunda rwose. Mama, abavandimwe bagomba gufashanya mu bintu byose. Nta mpamvu yo gukomeza nkwibutsa kwanza ko ari mukuru wanjye kuko nabonye ntabwo ubibyitayeho. Even n'akazi kose umushaka ukamwongerera ndamufasha nta kibazo ariko twese tujye ku ishuri. Ubwo si ubwo rwari ureba urugo njya ku ishuri nkasiga mukuru wanjye. Reka tugire vuba. Reka nkubwire. Oya Tina. Tina nta kibazo bireke ndabikora ntabwo bikora. Umva. Ubizi neza yuko ari igihe nabyemeye kuri uyu mwana aza. Uranyumva? Ariko umaze kwisubiraho. Se Liza gutwaye iki? Uriya mwana kuva yagera hano nta rusaku. Abanye n'undi mwana neza. Aragukorera imirimo yose, yaba iyo mu gikoni, yaba iyo hanze, byose akabikora atijujuta. Nanjye se ntera hejuru. Uriya mwana kugeza ate? Ibyo ndabyumva. Ariko amaze kungira umwana wanjye mucakara. Umwana wanjye ntakinyumva. Umwana wanjye ibintu byose mubwira ntakinasubi. Uruga mugore wanjye, ngirira imbabazi kubw'uriya mwana. Urabizi kuriya mwana namubyaye wowe tutaranamenyana. Ikindi aho umwana aziye hano ntabwo yagakwiye kuzira ayo makosa wenda yaba yarakozwe kera. Ikindi abana barakundanye, barafashanya imirimo yose, barafashanya mu masomo. Wari uzi n'ibindi? Uzi ko Liza arimo kwigisha Tina mathematics. Aramusobanurira amasomo. Abana bameze neza. Kuki ushaka kuzana umutima mubi mu bana? Ushatse kuvuga ko umwana wongera hari igicucu. Oya, ntabwo ari byo navuze. Ntabwo ari byo navuze. Unyumve neza. Navuze ko bafatanye. Ibi byo nzabifatisha rero. Harahagazwe. Ngo? Ngo agira ati kuki utiyizera wowe? Niko muko uzi ibintu byose. Oya mama, ntabwo nzi ibintu byose. Ngo ngo iki? Mama. Please.
urabona sana nuriya njije ngo ni nyoko umva giravuge jya mu gikoni woze ibyombo uteke utunganye buri kimwe cyose uranyumva mva mu maso vuba vuba wihuse What long with you, my daughter? Ntabwo ushobora kumva ko ari wowe ndimo gufasha. Ejo uzasanga warabaye ubucakara wiriyanjije. Mama, nta bucakara nabwo ni mukuru wanjye. Mukuru wawe, uriya ni umwana wa Mukaso. Uranyumva? Ariko nta maraso yanjye, mama. Uri umucakara wiriyanjije. Uranyumva? Ibyo uvuga byose ntabwo mbyitaye. I don't care. Icyo nzi ni uko she is my blood. I'm really sorry and so sorry, sister. You don't want my zooming to go for any never was in the ways. I recall you got to do it, Maxa, but I see you, Jimmy Hangan. Shutting a mazakora and Birgope. She said, I'm the reason. Since you know, Cora could drunk on my mound. Damukunda, Damuva, I couldn't go on a call. No man. Yeah, I know, babe. Revision isn't the job, sister. Kusenyine icyo akora cyose ndabure muzi even if she doesn't love you just one thing you have to know I really like you sister to you know that give me a hug I love you too I love you so much sister you should not kugira amavandimwe nkawe yeah ntituzabura mbere Where is your mom? Abashaka ko abana bakundana bagakora bakundana bigenda neza banatera imbere bagatera imbere hamwe bityo ibyo bikomeza umuryango ariko tati ntago nibaze impamvu uri kuvuga nyine uri kuvuga nk'ahari ari akaza kandi ari inshingano to love your brother or your sister right si inshingano ntabwo ariko bimeze niko biri genda urebe hanze it's a fire really Sure. I don't care. I love her, right? She loves you too. I love you too, Sissy. I don't even love you. Okay, I love you too. Okay. Lero, mama wanyu ndabona atinze. Reka mbe ngiye aransangayo. Sheri, sorry, arantari ngiye. Reka mbe nije. Bana banje. Hi. Riza. Mbikuye ku mutima ndagusaba imbabazi. Nakubereye umubyeyi gito. Mbabarira ntukuri. Kandi mbikuye ku mutima. It's okay, mom. So, njye na papa wanyu rero ntago turi ufate breakfast twakererewe ariko reka njye kubategurira si byo oya mama reka njye kubitegura no ntago uri umucakara wanjye uri umukobwa wanjye ndareka mama wanjye bikora mama bagabo turuka mu karuma ka baba what ryo ni mama tuzi nanjye ganje biranungushye
mukobwa wanjye nagushyire mu gikombe ukunda nanjye ndabizi ukunda iki ngiki muze ujye gufata umugati shiri twagiye kazi keza ubwo sina ubwo wari ushonje reka nkuheze icyanjye njye gufata ikindi really yeah yeah it's fine okay thank you ndero ndishimye cyane ndishimye urebe uburyo wakiriye umwana byahoraga bimbabaza ariko kuko nta bindi byaha ufite nta yindi mico mibi nkumva igihe kizagera rero wakoze cyane kabisa ndishimye Je suis un peu plus de temps. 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 Je ne sais pas si vous avez un cœur. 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 Vous avez un Mais maman, how would I go to Tongu Chino Chai? I was the imam for the Zuku market, and I would have to Mukozi. Mukozi? Mukozi is a week. Mukozi attached Musi, you Mukoga Kandajirahan. What I agomba kujya gakora cyangwa kugenda niko muko uzi ibintu byose eh oya mama ntabwo nzi ibintu byose ngo nguki mama reka please urabona sana nuriya njije ngo ni nyoko umva gira vuba jya mu gikoni woze ibyombo uteke utunganye buri kimwe cyose uranyumva mva mu maso vuba wihuse bana banjye mafi hi Riza mbikuye ku mutima ndagusaba imbabazi nakubereye umubyeyi gito mbabarira ntukuri kandi mbikuye ku mutima It's okay, mom. No, you just have to be careful. You just have to be careful. You are my only mom, Gwan. You should call me your mom, Gwan. I am your Gwan, your Chinyuva. Nako nako warukinyumba numunsi no. Ugahitamo kwiheko. Nuko ndimara mu mara n'abanzongera no bitumara mu mbabarire. Nta gukwimba batangiye kurengera rwose. Nirimara nuko kimana nabitewe n'uyu mwana. Kazura bizika tarumuti bonye sheri mbabarira nuko.
Imana yanteye ibintu byinshi. Yamenye igikome ntabwo nari nkibasha kuvuga ngo nyumve. Ntabwo nifuzaga kumva ariyo ndagukunda. Mwana wanjye. Ubundi mama washobora kuzabona. Tuza nkubwire. Olga. Namwe bakobwa banjye, sorry. Icyo nshaka kuvuga. Ma, uri nyamaswa, ntiwagerageza kwica umuntu. Mbabarira. Ijambo rya mbere. Ntabwo ukiri umugore wanjye. Oya Sheri, nta wundi muryango. Gahunda ya gatanya kuri iyi saha iratangiye. Sheri. Icya kabiri. Wait. Oya, icya kabiri. Uransohokera mu nzu. Sinshobora kubana nawe. Icya gatatu. Icya gatatu. Koranya abanyamategeko bawe bakomeye. Baze bakuburanire kuko ngiye gushora ikirego cy'uko washatse kwihekura ku bushake. Umva. Haguruka. Haguruka. Tenda. Kabura ni kabura kari. Ah, wewe twakubura ngo tumwe kwa. So. Oya genda umugome we. Genda. Ushi. Tegereza urubanza ngo. Ah, sorry.